Nyagasani Yezu nabane na hamwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Luka. Nyuma y'ibyo Nyagasani ahitamo n'abandi 72, maze abohereza imbere ye babiri babiri mu mijyi yose n'ahandi hose yajyaga kunyura. Arababwira ati: imirima yeze ni myinshi, ariko abasaruzi ni bake. Nimusabe rero nyir'imyaka yohereza abasaruzi mu mirima ye. Ngaho nimugende, dore mbohereje nk'intama, nk'abana b'intama mu birura. Ntimugire icyo mujyana, kaba agasaho k'ibiceri, waba umufuka, zaba inkweto, kandi mwirinde guhera mu nzira muramukanya. Urugo rwose mwinjiyemo mubanze muvuge muti: amahoro muri iyi nzu. Nihaba umuntu w'amahoro, amahoro yanyu azamusakaraho, nahabura azabagarukira. Mugume muri iyo nzu, munywe kandi murye icyo babahaye, kuko umukozi akwiriye igihembo cye. Ntimukave mu nzu mujya mu yindi. Umujyi wose muzinjiramo bakabakira, muzarye ibyo babahereje. Mukize n'abarwayi muhasanze, kandi mubabwire muti: ingoma y'Imana ibari hafi. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu.